abaturage bakorera ahazwi nko ku igaraje yegereye ku ibagiro rya Nyabugogo ari nko kuri Oprovi. Aha ni ahazwi nka Nyabugogo mu murenge wa Gitega. Ntibari kuvuga rumwe ku rupfu rwa Sindikubwabo ngo wicaye hasi mu masaha ya saa cyenda agahita asiga ubuzima. Bamwe bati Sindikubwabo yari asanzwe afite indwara zitandukanye ngo nizo zaba zahitanye nyakwigendera. Ubwo nanjye rero ubwo ngubwo niko nahise ngira uti njya kurana njya gutabara. Nari muzi nk'umuntu nyine usabana ntacyo yari atwaye mu buzima busanzwe. Turababaye nyine nk'umuntu wacu twahoranaga mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Tunakorana nyine hano mu kazi. Amakuru turi kumva ngo ni igitunu. Nari muzi ko ari umuntu wibereye aho ngaho gusa wisabanira n'abantu. Ntiyagiraga amahane gusa yakundaga kwinywera inzoga. Akaba ari umuntu wisabanira bakamubwira ati si ku bwabo ati w'umusazi ati nawe uriwe ati niba utari umusazi nawe uzasarisha ni umuntu wisabaniraga gusa ariko ku rundi ruhande hari abaturage bavuga ko Sindikubwabo yaba yakubiswe n'umwe mu basekirite barinda iri garaje akaba aribyo byatumye nyakwigendera ahasiga ubuzima nk'uko babisobanuraga urupfu rwa nyakwigendera njyewe mfite imyaka 47 suko bwabo akaba ari umuntu twaturanye ku muntu uze ku kivumu amakuru nziye ni uko nta muntu yigeze yiba ntawe yanduranyijeho ngo mbibone ngo nanjye amakuru mfite ngo yakubiswe yakubitwa n'umusekirite wo mu igaraje na nimugoroba yari hano ari muzima na mu gitondo twahuye ari muzima twasaba inzego ngo barebe uwo musekirite hano mu igaraje tumenye uwo ari we yewe amakuru nzi nkaba nzi ko yari afite abana be mbere yari umuntu wacu hano nyine twese tumukunda nawe nawe yangaga turatubabaje kuko natwe ngeze hano numvishije bamamagara ngo si ku bwabo yapfuye rero nibwo nanjye nje sanga hari ari polisi ndebye sanga niho aryamye ariko biratubabaje kuko nta muntu yiyenzagaho wamutumaga yabura icyo umutumye akakugarurira amafaranga yawe urumva rero ikintu kiduteye agahinda ni icyo ayo makuru nanjye ngeze hano nyumva yuko yaba yakubiswe kandi agakubitwa n'umuntu ngo wa mu igaraje ibyo byo nanjye nabyumvishije n'umuntu wamamagaye kuri telefone yabimbwiye ndikarurumu ambwira yuko ashobora kuba yakubitiwe hano mu igaraje akubiswe ngo n'umusekirite w'ahangaha nuko bakurikirana nyine umuntu akarengana umunyamakuru wa BTN TV yageragezaga kuvugisha umuyobozi w'uyu mudugudu ntabwo byigeze bidukundira akaba ari nako byagenze ubwo twahamagaraga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega nabyo ntibyadushobokera umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru mu gihe inzego z'ubugenzacyaha polisi nazo zari zigikomeje iperereza reza ngo habe hamenyekana icyaba cyahitanye nyakwigendera ngende Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali aha muna duhagaze ni hagati y'imirenge ibiri umurenge wa Gahara uri ku ruhande rw'akarere ka Kirehe ndetse n'umurenge wa Mutenderi uri ku ruhande rw'akarere ka Ngoma abaturage batuye hagati y'imirenge yombi bakaba badutangarije ko babangamiwe n'iki kiraro kubwo impungenge z'uko isaha n'isaha imodoka cyangwa moto ndetse n'abantu ku giti cyabo bashobora kugwamo bikateza impanuka cyangwa se impfu za hato na hato bakavuga ko iki kiraro kibaze imyaka igera kuri ne yose icyarahengamye ubwo imodoka yo mu bwoko bwa dipine yahacaga ipaki y'imizigo ikiraro kikahengamira uruhande rumwe ndetse imodoka yari igiye kugwamo ngo uretse ko yatabawe n'Imana aba baturage rero bakaba bavuga ko ubushobozi bwaba ari buke bityo ko imbaraga za leta zibunganiye iki kiraro kigakorwa nta muntu uragwamo cyangwa imodoka impanuka za hato na hato zibeho baba abafashijwe ni imyaka nk'itatu cyangwa twasaba ubuvugizi bakagikora kubera urabona kimeze nabi cyane ni imodoka ya dipine yaraje ikinyuraho yikoreye birangira kibaye gutya ariko urabona cyarangiritse cyane imbogamizi dufite kuri iki kiraro ikiraro cyaracitse ubwo rero iki kiraro dufite imbogamizi y'uko imodoka izaza ikagwamo n'abantu hakaba impanuka hashobora kuba impanuka z'abana hashobora kuba impanuka za moto ndetse natwe nubwo tukigendaho buriya tuzi yuko dushobora kugira ikibazo iki kiraro kiratubangamije bamwe mu baturage twaganiriye batugejeje imbogamizi bafite bitewe n'uyu muhanda bavuga ko rimwe na rimwe uyu muhanda ujya wuzura ndetse nk'uko bakomeza babyivugira bamajije kuzura igice kimwe cy'umuhanda amazi aragitwara imodoka zajya ziza guca ku kiraro zigasatira uruhande rumwe kubera rero ibiro by'imodoka yaciye uruhande rumwe bitewe n'umwuzure wari waranaje
wararengeye ikiraro biba ngombwa ko cyageze impamvu zo kuba cyazana imigese ibyuma bimwe birangirika igiceho bitewe n'ibiro byinshi yari ihetse gihita kigwamo. Twese tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma Madame Niyonagira Natali itumugezaho ikibazo cy'ikiraro maze tumubaza n'icyo biteguye kugikoraho. Yadusubije muri aya magambo: cyaracitse n'ibyo natwe ntabwo kiri ku ruhare rwacu, tugikorera ubuvugizi, birazwi rwose mu nzego zose. Dutegereje ko ngengo y'imari wenda izaboneka kikaba cyakorwa, ariko n'inyigo zirahari, dutegereje ko ubushobozi buboneka, natwe uko bibaye ngombwa tugikorera ubuvugizi kuko turakizi. Bakaba bifuza ko bafashijwe uyu muhanda ugakorwa ndetse n'iki kiraro kigakorwa. Yaba ari amahoro kuri bo kuko ngo isaha n'isaha ntabwo batuje kuko babizeye ko bajya kumva ku manywa imodoka iguyemo cyangwa se abantu. Iki kiraro gihuza akarere ka Ngoma ndetse n'akarere ka Kirehe, ariko mu gihe waciye mu murenge wa Gahara ufata umurenge wa Mutenderi cyangwa se igihe uturutse mu murenge wa Mutenderi winjira mu murenge wa Gahara ho mu karere ka Kirehe. Njyewe ndi Gatera Alphonse, BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda. Ni umuhanda wo mu karere ka Nyabihu uturuka aho bita mu Rwankeri mu murenge wa Mukamira werekeza mu mirenge ya Kintu na Rugera yose yo muri aka karere ka Nyabihu. Abaturage bakoresha uyu muhanda baravuga ko bamaze igihe basa n'abari mu bwigunge baterwa n'iyangirika ry'uyu muhanda bigatuma utabanyabagendwa nk'uko bikwiye, kandi uhuza ibikorwa remezo bitandukanye birimo amashuri, amavuriro, amasoko, insengero n'ibindi. Iyo duhanganye n'ikibazo cy'uko uyu muhanda guduhahira, tukaba tutakibona uburyo inzira nyabagendwa twahahiramo neza. Mbese nta modoka yarenga nk'igatubu ngo yerekere irakubira imvura yaguye. Imbogamizi z'uyu muhanda tugira amodoka ishobora kugera imvura yaguye, nibyo mbese usanga biduteye impungenge, ugasanga nta modoka yatuzanira icyo kurya inaha. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kuva mu misozi ya Marangara na Ntuza na Rurembo bagenda bahetse mu ngobyi paka bagakoresha nk'amasaha abiri cyangwa atatu ku muntu rufite inda aba ari ikindi kibazo. Kuba uyu muhanda utari nyabagendwa uko bikwiye, aba baturage baravuga ko byabagizeho ingaruka zitandukanye zo kuba mu bwigunge ndetse ngo binabangamira guhahirana no kugendererana ku buryo batabona uko bageza umusaruro wabo ku masoko, bigatuma bakora ingendo ndende kandi zigoranye bikoreye ku mitwe. Aha rero akaba ariho bahera basaba ko uyu muhanda wakorwa kugira ngo bave mu bwigunge. Usanga umuntu akoresha urugendo rw'amasaha abiri n'igice yikoreye ku mutwe kubera ko nta bundi bufasha yabona ko kugira ngo abone uko yagera ku isoko. Icifuzo yuko badukorera uyu muhanda bagashiramo rigore bagakora ibiraro baraza wenda bakamenamo na kagaraviye. Nta modoka izaga inaha, twaba dufite n'imyaka tukabara n'ahantu twayipakiriza. Byangombwa ko twikorera ku mutwaro tugakoresha nk'urugendo rw'amasaha, hari ahantu tuba tumanukanye ne dusa n'abireba ku mutima twikorera. Icifuzo ni uko mwadukorera ubuvugizi bakaduha umuhanda mwiza dushiramo karotiri, niyo ba utsindagira wenda ahameza nawe bakahatwubakira badukoreye uyu muhanda cyane, bakadukorera bino biraro byo mu rukomati nabyo biduteye impungenge n'abantu bashobora kubigoma kuko haracitse hararangiye. Turasaba ubuyobozi yuko bwadufasha uyu muhanda ugakorwa. Turasaba kugira ngo mudukoreye ubuvugizi kugira ngo uyu muhanda gukorwe. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Mukanda Gisenga Antoinette avuga ko bagiye kureba uko batunganya uyu muhanda kugira ngo benye bagendwa mu gihe bategereje ko wakorwa mu buryo burambye. Turashakisha uburyo aho ngaho muvuga hagiye hari ibibazo byo kunyerera by'uturaro, icyo twaba tugikemuye aho twaba tubikoze kugira ngo umuhanda byibuze ubure nyabagendwa. Aba baturage baravuga ko hashize igihe kinini bizezwa ko uyu muhanda ugiye gukorwa ariko ngo bagategereza bagaheba. Cyakora amakuru atangwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu akavuga ko ikorwa ry'uyu muhanda ryagiye rizamo ibibazo, ubwo rwiyemezamirimo wagombaga kuwukora yataye imirimo atawurangije bigatuma hiyambazwa inkiko. Gaston Irembere, BTN TV. Imyaka itanu irashize aba baturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga mu kagari ka Nomo basaba ko bakagombye kwegerezwa umuriro w'amashanyarazi nk'uko batwaganiriye babidutangarije. Mwabasha kudufasha nk'uko mwadukorera ubuvugizi umuriro tukaza kubona vuba byihuse. Ikibazo cyacu kimaze imyaka itanu nta muriro dufite. Kano gace kacu nta muriro dufite. Umwana araza yagiye ngo agiye gukora tize yandike akabucane cyo kubira mwizima ubu yabikora. Hari nk'ibisambo biri kuza kudutera wewe tukaba yikinze hano tukabona uko twaje ariko hari kubona tukabona aho gihagaze.
bwatugwanaho ariko tukabona umuriro. Bakomeza basobanura ko mu gihe baba bagiriwe amahirwe nabo bagahabwa umuriro w'amashanyarazi bakora bakiteza imbere. Umuriro turamutse tuwubonye waduha iterambere rirenze iryo dufite. Urugero muri umudugudu nanjye ubwanjye ndamutse mbonye umuriro nahita mbanga ngasaro cyangwa se mu bundi bushobozi naba mfite ngashirange icyuma cy'umuriro, noneho abaturage umudugudu wa Nyambire bakaja baza baje gushesha nk'igikoma cyangwa se n'agahunga tukayibonera hafi tutiruka tudakoze urugendo tuja kure. N'abana bacu baba bari ku mashuri bagerageza nk'igihe bafite za mashini akaba akigira mu rugo atagiye kure gushakira y'umuriro. Tubonye umuriro ako twaba tumeze nk'uko umwana yabona ukuntu yaje kurashyira kandi kanawe ari kubona yavuye ku ishuri araza nkane ku mugoroba avuye mu kazi akaba ukuntu nawe yakwandika niyo n'ubureka da n'icuraburindi. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ku cyo baba bagiye gukora kugira ngo aba baturage nabo bashobore kuba bahabwa uyu muriro w'amashanyarazi ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzagaruka mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga.